Eh, muri kubona abashitsi bari hano? Eh? Bifuza iki? Eh, barababaza ngo nabanyamakuru. Eh? Eh, nimba babwire. Mushaka bababwire ikibazo bafite? Eh? Eh. Eh, barakibabwira. Muri nge mu mubiri numvaga nta bindi. Ahubwo none nkajya giye kuburya nkabibona. Mhm. Aho nabikanya takabi mbese nkibinyirukana. Eh, none ahubwo we giye yakimara ko mu muti wo kunywa. Nese numva ntushe. None arambaza ati se hari kituruka mu muryango wanyu. Namubwira ati nge ntabyo nzi. Tiburetenze mbikwereke. Niko kujya kunsuzugura nyine ansuzuguza uwo mugabo nange kubyakira byarangoye ngize amahirwe ngana n'uyu muvandimwe rero arambwira ati rwose ndabigukorera yarabinkore ubu naratuje nta kibazo mfite ahubwo ndamushimira cyane mwongeye kwirirwa cyati bakunze mu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese mukomeje kuba ananatwe mu biganiro bitandukanye kandi turabashimira cyane ko mukomeje kubitugaragariza aho bamwe babitugaragarije bakora subscribe abandi badukurikira batarakora subscribe ariko ni byiza ko buri muntu wese ukurikira ibiganiro tumugezaho yakabaye ayikora kugira ngo tubashe kujya twumvikana habari rero hirya no hino yaba bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda bari muri Australia muri Amerika mu Bufaransa mu Belgium bari muri Canada muri Amerika muri Afghanistan hano hatandukanye bagi abantu badukurikira bari hirya no hino mwese turabahasuhuje tubahaye ikaze mu biganiro byacu nuko rero muri kubibona turi kumwe n'umugabo imbere yacu agira ngo abasuhuze wasuhuza badukurikira nabibwira amazina yabo nitwa abana bashaka Gabriel abantu ye inyamirambo mu karere ka Nyarugenge hanyuma tugiye kuganira twagira ngo tuganire utubwire se ukora iki umuntu akazi kawe ka buri munsi nakaye ngiye ubundi akazi kanjye ka buri munsi ku giti cyanjye ndi umukarani hanyuma noneho mu buryo tujye kuganiramo ni uburyo bw'ubuhamya bw'ugiye kutubwira uburyo wigize kugira uburwayi bwo mu mutwe ariko akaza kuboneka umuganga wagufashije yarabitubwiye tushaka kumenya ese nibyo dushaka kugira ngo tumenye amakuru tubwire ikintu byagenze n'ukuntu indwara yawe yari yaje oya nibyo kukundi nari narasaze nari ntangiye kwirukanka ku gasozi umuntu araza arambwira ati nyamara ngo no nkuganishe ku muganga runaka aranzana nkimara kugera hano yampaye umuti naho nkoye rimwe ubwa kabiri nongeye kunywa mpita nkira mu gukira kwanjye nsanga no mu cyaro barabimenye ngo narasaze ibintu nk'ibyo bashaka kuza kuntora mu gihe cyo kuza kuntwara ngo bajye kumvuriza mu cyaro biba ngombwa ko namaze gukira ariko n'umundi byarangiye guntashye ariko gihe naravuze ati reka ngaruke gushimira wamvuye kuko nta wundi wamvuye uretse uyu nguyu hanyuma wenda waje kuhagera ute waje kuvurwa ute sa nk'uduciramo muri iyo nzira kuntu byagenze ku muganga waje ute wahageze uti nge ntago nzi uko nahageze njyewe nagiye kushiduka mbona nicaye hano ampa umuti ndawunywa amanuwo nisiga nkimara kuwisiga nge naragiye mbasha kuryama ubundi sinabashaka kuryama reka najyaga kuryama nkajya kubona ibintu biramfashe tukirukanka ku bw'amahirwe nkabona ndabicitse ngarutse aho nari ncumbitse hano ruguru ubwo akama umuti nkawumisha mu nzira ngenda injyana ku nyubako nyine aho ndyama ibyo bintu bikaba biragiye nkabasha kuryama ho gatoya ku manywa ntibyamfataga byamfataga nijoro kubera saa kumi n'ebyiri za nimugoroba bikanyataka ibisimbaye biki byose abantu bakanyirukankana mbese ariko yampaye umuti niyo mpamvu ugiye na n'ubu nzaguma mushimira ijana ku ijana ajya kuguha umuti yaguciye amafaranga angana iki yamvuriye ubuntu yarambwiye ati mwana wanjye nti ngwino hano nkwereke
Kusa ahubwo giye ni ngiye ugomba kumwitura. Hanyuma wenda utubwiye ko hari ibintu byagufataga. Iyo byagufataga byawumvaga bikuvugira mu ese byagutegekaga iki hari ico byagutegekaga ukagikora? Byazaga mbireba. Kumaso. Muri ngiye mu mubiri numvaga nta bindi. Ahubwo none nkajya giye kuburya nkabibona. Aho nabikanyataka mbese nkibinyirukana. None ahubwo we jewe yakimara ku mu muti wo kunywa nese numva ntushe none arambaza ati se hari kituruka mu muryango wanyu namugatije ntabyo nzi tiburetenze mbikwereke yahisa mu muti noneho wo kwisiga ibintu byirukanze mbireba gutya biragenda mbireba kuva byagenda ntabwo byagaruka reka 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 nta narimwe biransubira. Narinze nubwo njya mu cyaro marayo imyaka ibiri ubu mare nimaze imyaka ibiri ntago byigeze sinigeze mbibona ubu ngubu na nubu ngubu ndumva mfite amahoro. Hanyuma wenda hari abantu bajya bagira ikibazo bakavuga batabaravuze gakondo ntibavura nawe wemeranya nabo abavuze gakondo ngo ntibavura kireka bapfumu buriya hari umupfumu hari n'umuvuzi. Ariko uyu nguyu umuvuzi gakondo aravura. Yarakuvuye. Yaramvuye. Yes. Ngaho rero tubwire gira nk'abandi ubwira baba bafite ibibazo bitandukanye ubabwira uti nabonye ubarangira. Kireka ngiye mu majyepfo niho nzi abantu nabo bafite ibibazo nk'ibyambayeho. Ariko nindamuka ngiyeyo nabo nzabayobora. Wari uri mutubwira uburyo warwaye muganga akakuvura. Ariko ntabwo ubundi wari warasaze ni nk'iki cyagaragaza ko wabaga wasaze wagize ubumuga bwo mu mutwe uzi se ukuntu njyewe igihamya nakubwira ko nasaze njyewe nabyukije abantu saa munani z'ijoro bacuruza hano bose bamubutike nkomanga baza bakabura umuntu nkababura ati nyamara dore ngaba ariyo nkabona igihe ibintu barimo barabisohora byaje kurangira nka saa kumi n'ebyiri za mu gitondo abantu nyine nanye mbabuze mpita nituriza. Byazaga bite warabyuka gukumva ukabona abantu barimo barasohora ibintu by'abantu cyangwa bagushaka kubiba? Njye ubwanjye narabarebaga nabiboneraga gutya imbona nkubone nkabona n'abantu barimo basohora ibintu. Wabaguze amazina yabo? Reka da ntabwo nari mbazi. Noneho njye ahubwo nkaba nzi amazina ya nyiri kwibwa nkagenda nkamukomangira yabyuka akabura abo bantu ati abana ni umusasi bakagufata gutyo. Urakoze cyane. Dukomeje kubaha ikaze nshuti bakunze mu mavuti online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese muherereye hirya no hino mu mpande enye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mu isi ku isi yose ndabizi ko duhafite abambasaderi mu bihugu bitandukanye byo ku isi yose ndabizi ko harimo abantu badukurikira mbibonera muri statistique ya YouTube yacu aho dushobora kubona abantu badusura aho baba baherereye gusa imibare tugaragariza ko abantu ba mbere badusura ari abantu baba mu Rwanda abandi ni ababa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Bubiligi mu Bufaransa muri Canada Australia ndetse no mu bindi bihugu byo mu Burayi no mu Bushinwa aho hose hari abantu badukurikira batandukanye rero mwese kuba mudukurikira muri hirya no hino bidutera imbaraga zo kugira ngo dukomeze kubashakira ibiganiro bitandukanye harimo n'ibingibi tugiye gukora kugira ngo abantu niba hari n'abafite ibibazo tubavure bavurwe bakire bagire ibibazo bakire ibibazo bitandukanye nk'uko rero mubibona kuri kamera yo mu TV online tubafite umutumirwa ninde tujye kuganira nitaba muri ki Jean Claude. Nanjye nk'abandi umuntu uyu mugabo yigeze gufasha yaramfashije cyane mu buryo bushoboka bwose. Njyewe byari byagenze gute wowe? Njyewe nari mfite ikibazo nkajyamura mbega numva nta mahoro mfite nari umuntu wari ufite urugo ariko akambwira ati wowe gihumura rwose nzabigukorera nguhe ikintu kizakumara agahinda nuko ubwo arambwira ati ngwino nkuvure amumuti neza rwose nari narabuze amahoro yo gutuza ariko arambwira ati ngwino ndaguha umuti nkuvure kandi nta kibazo uzongera kugira. Uko kudatuza kwari gushingiye kubwo umugore twari dufitanye n'abana noneho umugore nyine akajya antesa bya hatari
mbega nkicara numva mfite ikibazo numva ariwe niyumvamo gusa numva nta wundi muntu nabasha kwiyumvamo umugarambira ati wowe uri umugabo mugenzi wanjye kandi hari abantu ntibapfa abandi ngwino ngenda bigukemurira ngeze amahirwe rwose arabinkorera ubu naratuje nta kibazo ibyo nkora byose mbikora nk'umuntu w'umugabo kandi wagiriwe n'inama n'uyu mugabo bivuze ngo wari ufite urukundo rwinshi se wenda ku mugore wawe akaba ari cyo yakoze yararugabanyije rwari rwinshi cyane numva nyine ntamureka ariko nyine ubu bikaba nyine najye mu kugira bikaba nyine nk'ubushuko kuko ntago wajya gukunda umuntu utagukunda gukomeza umwiruka inyuma we nonese ntago mwabanaga ntago twabanaga twari twaratandukanye wowe ukamukunda cyane mukunda cyane kuki se utamukunda ngo umuzane mu rugo mubane iwe hari impamvu nyine impamvu nizo zatumye we yari ifite undi mugabo ku ruhande wowe ukamukunda cyane mukunda cyane kuko twari twanabyaranye abana babiri ubwo nyine ntiyabashije kumpa agaciro nk'umugabo tubyaranye kabiri niko kujya kunsuzugura nyine ansuzuguza uwo mugabo nanjye kubyakira byarangoye ngize amahirwe nganira n'uyu muvandimwe rero arambwira ati rwose ndabigukorera yarabinkorera ubu naratuje nta kibazo mfite ahubwo ndamushimira cyane ubu wakunze abandi rero nawe oya nta bandi ndakunda kuko nabashije kwihangana ndavuga nti nzaba nzendera abana banjye bakure kuko baracyari abana bato umwana umwe agiye kuzuza imyaka itandatu undi afite imyaka itatu n'igice hari itatu n'igice ubwo rero naravuze nti reka mbanze mbere yo kwiruka muri byinshi reka mbanze nirerera abana nabo bakure nibamara gukura wenda nanjye nzafata ikindi cyemezo nk'umuntu w'umugabo none uramushimira uti yaramfashije ndamushimiye kuko yaramfashije na n'izi saha rwose ndacyamushimira umuti yampaye ndamushimira kuko yarakoze yangiriye inama rwose ubu ndatuje nta ndumva nta n'ikibazo nkifite muri njye cyo kwirirwa nirukanka inyuma y'umuntu kuko ibyo nkora mbikora mfasha abana ariko we rwose kuri gahunda ze nambwiye nti ngaho komeza gahunda zawe iyo wamukundaga se waramusabaga mu akaguha ibintu iyo namukundaga nagendaga nkasara nkatera urugo rwe urumva nkamubuza amahoro kandi yibereye no mu rugo ugasanga nanjye wenda ndanahakomerekeye ariko ndashima umugabo kuko yamuramvuye ntago bikimbaho nta kibazo wigeze ugira mbere y'uko mukundana se ngo wenda ube wanamuteje nk'ibibazo cyangwa nawe ubyiteze usanga wenda baranagufunze n'iki byose bamfunze ijoro rimwe ndaramo ariko bwakeye mu gitondo nyine kubera bitewe n'ukuntu nawe nakomeretse umugabo yankomerekeje barambwiye ati ngaho reka tukureke ujye kwivuza ariko ntuzagaruke gutera urugo rw'undi muntu nibwo nabonanye n'uyu mugabo bitewe n'uko nawe nameze nawe nabyimbaganye mu maso hose umugabo araza rwose aramvura numva ndakize numva no kongera kumutekereza ibyo nkora byose mbikora niba ari amafaranga abana bakeneye niba ari izo nkweto njyohereza kuri telefoni namuhaye amahoro kubera ko umugabo musaza yarabikoze hanyuma ni iki wabwira abandi badukurikiye bafite ibibazo nk'ibyawe gusa abadukurikiye bafite ibyo bibazo nanjye ndabashishikariza kuko uyu ni umuganga kandi udasubirwaho abamusipinga rero sinzi icyo bagenderaho kuko njyewe ibyo mvuga ni ibintu byambayeho gutya amaso ku maso nahoraga ngira ibikomere mu maso yanjye nkaba mbyimbaganye ariko byaterwaga n'ubwo buyobe nyine nabaga nagiyemo njya gutekereza abagore uwo mugore utankunda narangiza nkagenda nkakomeretswa nkahindurwa isura ariko umuvandimwe yarambwiye ati ngwino wowe ngenda gufasha rwose wenda ibihembo uzanyiture nyuma ubwo rero nkaba nshishikariza n'abandi bafite ibibazo nk'ibi byanjye nabo bakagana umuganga wacu kuko ni umuganga twemera salamu murakoze namwe abakuru bo mu rwanda abakuru ba kongo abakuru ba tanzania mwambuka amazi mwambuka imisozi mwambuka inyanja muze hano muze ahangaha twabonye abashyitsi mubafashe ku bibazo bafite turabaha inzoga turabaha amata turabaha inyama turabaha uburo ntimugire aho mujya muri hehe muri hehe eh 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 muri hehe
mwaje eh mwaje mu murashaka iki eh turabahamagaye eh eh muri kubona abashitsi bari hano eh bifuza iki eh barababaza ngo nabanyamakuru eh eh ni bababwire mushaka bababwire ikibazo bafite eh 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 barakibabwira barakibabwira ko nabanyamakuru mubakire barabaha inzoga barabaha mata ngira ngo hari si singombwa ko mubafasha ngo mubavure ntaga ari ngombwa mu abasazi mwafashije abo bari bafite abantu bari bafite urukundo rwinshi bari bafite za nyabingi mwarakoze murakoze rero murakoze mubakire barabasigira inzoga barabasigira mata turabaha itungo turabaha inyama turabaha umwero turabaha amasaka murakoze eh mujye mu misozi mwambuka inyanja muzenguruka isi yose mukomeze kubana natwe hanyuma muga yego ubwo nufwango uburi guhamagara iki eh na abakurambere ni imandwa zacu na abasaza bacu badufasha kuvura badufasha ibintu by'imbaraga by'amahembe ibintu bitera abantu bakabidukuriramo na basaza tuba tuvugana Harai abantu twaganiriye bavuga ko wabafashije wakoresheje nawe ni ihembe wakoresheje iki kugira ngo bakire abo bantu twakije abo bantu twavuye bari bafite za nyabingi bari basaze birukanka cyangwa se bari bafite urukundo rurenze birukanka bagakubitwa bakakubitirwaho bagiye bakurikiye abadamu babo bitewe n'urukundo rwinshi rwabasagutse rwabarenze izi mbaraga nizo twakoresheje ndetse n'iyi miti dufite aha ngaha babasha gukira barakira neza ubu ni bazima barakora akazi kabo nta kibazo hari abantu batizera izi mbaraga bakavuga ko ari amashitani ukorana nayo cyangwa se ari ibindi bindi ubundi ntabwo ariko bimeze ngira ngo abantu babifata ku buryo bwinshi butandukanye ariko ni imbaraga z'abasaza z'abasogokuru z'abasogokuruza bari bafite nabo bakoreshaga mu gukemura ibibazo mu gufasha abantu kuko nizo zaduhaye n'iyi miti dukoresha yose mureba muri kubona hano ngira ngo rero nta kibazo kuvuga ngo ni amashitani ahubwo sinzi uburyo abantu babifasha kuko nta mashitani ntawe byangiza ntawe byica kuko yo badusabye inzoga bakadusaba amata bakadusaba uburo bakadusaba ingano n'ibindi turabibaha noneho tukabasha gufasha abantu niyo umuntu ahageze akaza afite ikibazo atazi ikibazo afite kuko tubasha kukireba tukakibona twifashije babakurambere babasaza bacu za mandwa zacu zikatwereka ikibazo umuntu afite tutagombye kumubaza ngo wabaye iki urwaye iki twe tukamwisuzumira tubasha gupfumura tukarebamo imbere tukamenya ikibazo afite tukamufasha tukifashishiriza imbaraga tukamuvura agakira neza kandi ni benshi nk'uko muri kubibona bari kuza kudushimira ngira ngo ni byiza cyane nta kibazo kindi kirimo hari abavuga yuko ngo ihembe ngo abari rikodanga abantu bashyizeho kugira ngo bivuge hagari byose koko ibyo birashoboka ariko ihembe ryacu ntagari rikodangira ngo niyo nagira uwo sinzi hari niba ushaka kugira ngo nawe ndiguhe hari uwe warihamagara nk'uko nanjye narikoresheje hari nawe urebe ko byashoboka hari mbe nariguha hari ibyo ni ibyanjye ngewe ndi kubaza nk'umunyamakuru kugira ngo abadukurikiye basobanukirwe mubasobanure neza babashe gushira amatsiko kuko no muri komenti bashobora kubitubaza oya nta rekodi irimo hano kuko ni ihembe ni imbaraga z'umuyaga ni imbaraga z'abakurambere ngira ngo nta rekodi irimo aha ngaha ushaka wana rikubita hasi kuko rekoda ntabwo yaba ikugira ngira ngo urabibona hano nta kintu kirimo kuko ubu cyaba cyanavuyemo ni ihembe ry'imbaraga rikora ibyo byose bijyanye n'abazimu n'imiterekero n'amarozi nibyo bitega boherereza abantu ku mahembe cyangwa se abantu bazingiwe kure rikabikuramo rikabizana nta rekodi irimo hano rero nk'uko nawe ubibonye hari abantu badukurikira muri kano kanya ko bashobora kuba bafite abantu bameze nabi barwaye barembye cyangwa se abafite abantu bo mu miryango ariko bataza bashobora gukura ubuvuzi nk'ubu bwa gakondo dore ko hari n'aho bukoraho bwa kizungu bwananiwe cyangwa se bukunganira n'ubwa kizungu bakubone gute bakubonera hehe uburi hehe bukoreranye abo ngabo ni karibu iwacu baze tubafashe kuko hari benshi bamaze kubibona bari bafite indwara zitandukanye ugasanga umuntu ati kwituma kwanjye kumara icyumweru kumara iminsi itatu
abo zuzanya bingiza aramuzinze zaramuboshye adashobora kujya kwituma cyangwa se bakamugira batujunywa amazi rwavuze rwa kizungu batujunywa litre 5 z'amazi litre 3 litre zingahe ugasanga bwa burwayi nibukize abandi bukabubatera ikibazo cyo kubabara ingingo zimwe na zimwe bakamera nkaho bikoreye umutwaro bakaryama ntibasinzire abo bamwe twabashije kubavana amizo za nyabingi zabamaze kubava mu mubiri wabo ko dufite imiti hano ikomeye ndetse n'izimbaraga dukoresha ibyo bintu biri mu mubiri wabo bikavamo abandi bafite ibibazo nabo byo kuvuga ngo abadamu baragiye barahukanye umugabo yaragiye yarahukanye ntagagaruka ibyo turabikora nabyo izi mbaraga dufite hano turazikoresha zikagenda zigakemura ibyo bibazo umuntu wataye umuryango wataye urugo ibyo tukabibakorera sinabo gusa abo zazinze kudatera kabariro cyangwa se bafite n'ubundi burwayi busanzwe bwo kudatera kabariro abo turabibakorera mu gihe gitoya rwose bigakunda n'abafite bya bitega birarabinyura hejuru y'inzu hakagwaho ibintu bimeze nk'amasaka abantu bamwe babaye nk'abakecuru abandi baba nk'abasaza bafite imyaka mike 40, 45 bagendera ku nkoni bagende bacumbagira ahangaha baraza tukabafasha mu gihe gitoya cyangwa se n'abandi bavuga ngo turwaye imitima ngo umutima uratera cyane ngo nagiye kwa muganga ntibawubona ariko hari kubera za mandwa ari babakurambere ari cya gicumbi kitameze neza cya gicumbi badaha inzoga abo hano baraza tukabafasha hari n'abandi nabo baheze mu nsengero hano maze kubabona bajya baza ugasanga umuntu yagiyemo ngo nyabingizira mutera ngo amahembe aramutera akibera mu rusengero gusa pasiteri akamusengera umwarimu akamusengera agahoramo abadiyakoni bakamusengera bikanga ariko hano iwacu maze gufasha benshi nkuko mumaze kubibona ndetse no gukira ntabwo bisaba icyumweru nta nubwo bisaba n'ukwezi ngira ngo ni iminsi mikeya kandi nta n'ikindi tugutuma ntabwo tugutuma ngo ugende nguzane ngibi ngibi nguzane itaka nguzane ibiki n'ibiki oya nta nubwo tugutegeka ngo ujye guterekera ujye kubandwa ujye kugira gute ngo tugukuriraho za mandwa zikurimo za mandwa zikugendamo zikubuza amahoro cyangwa se baguteje tukazi gukuriramo ukagira amahoro gatuza nkuko mwamaze kubona bari barasaze birukanka nabo twazi bakuyemo bigakemuka vuba warumbaje rero ngo badukenera badusanga hehe dukorera mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ugeze kuri 40 ahitwa Sezike ku musigiti aho ngaho telefone yacu ya MTN ni 0789382115. Abakoresha yateritigwa nabo ni 0782812627. Ngira ngo wakoze cyane kudusura ngira ngo n'ubutaha ni karibi wacu kandi n'abarwayi nabo bafite ibyo bibazo barembiriye mu ngo indwara zashajishije babaye nk'abakecuru batabasha kugira icyo bakora batabasha korora batabasha guhinga kubera izo mandwa babateza cyangwa se ibitega babateza cyangwa se za mandwa z'umuryango ngira ngo iwacu ni karibu nabo abantu badatera kabariro nabo bikanga hano benshi bamaze gukirangira ngo mwarabibonye ndetse n'aba barwayi nabo ngira ngo murabona ko batanga ubuhamya hari n'abandi benshi tuzababazanira ngira ngo ni karibi wacu wakoze cyane murakoze cyane turabashimiye namwe murakoze.